radiyo iteme. Iki ni ikiganiro cyanyu uyu munsi na JP mutegurirwa kandi mukagezwaho nanjye Turashimye Jean Paul buri wa kane. Uyu munsi rero turi ku itariki ya 21 ukwezi kwa gatanu umwaka 2020. Nkuko mwari mubitegeranyije amatsiko nuko mu Burundi bakoze amateka. Ejo ku itariki ya 20 bakaba baratoye amatora nubwo yarangiye mu masaha ya nimugoroba. Ntabwo turi batangarize uwatsinze amatora, ariko turabamara amatsiko ku utegerezwa cyangwa se utekerezwa uhabwa amahirwe menshi, reka bivuge muri ubwo buryo, yo gutorerwa uwo mwanya. Ni mu kanya rero dutangiye kuganira cyangwa se kujya mu idonido ry'aya makuru. Hagati aho ariko intasi za leta y'u Rwanda zikaba zikomeje gufatwa ari nyinshi. Hari zafatiwe ku mupaka, n'izindi zafatiwe mu mujyi i Bujumbura, kandi n'izindi ziracyakomeza gushaka cyangwa se niba ari ukubura uburyo zakora ibyari byazijyanye. Ariko uyu munsi tuvugana n'aya masaha intasi nyinshi zagiye zigaragara muri ibi bikorwa by'amatora. Kaba rero ayarandi makuru nayo turi buze kubagezaho mu kanya katarambiranye. Mubyibuke ko nabibabwiye mu biganiro byashize yuko Kagame ari determiné n'uyu munsi, ntabwo ndisubiraho, guhungabanya umutekano mu Burundi, ahavuga ko kubona transition ishobora kuba mu Burundi byaba ari igisebo gikomeye cyane kuri we, kandi byaba ari n'igitutsi, kuko abizi neza ko ari we wenyine uzaba usigaye mu karere, amahanga yose azaba ateze amaso. Aho ni nyuma yaho yabonye transition yarabaye muri Congo Kinshasa. Uyu munsi rero akaba avuga ati ntibishoboka i Burundi, ariko nabo bakaba baramwiteguye bihagije. Muzasubire mu biganiro byacu, abatarakurikiye ibiganiro batabikurikirana buri munsi, kugira ngo murebe intandaro ndetse n'ibikorwa byagiye bigaragaza iyi myitwarire ya Kagame uyu munsi mu gihe cy'amatora aho yagiye ituruka. Ikizamini gikomeye kuri Kazura ndetse na Mupenzi. Abo kubatabazi, Kazura niwe bita CDS cyangwa se Chief Defense Staff, akaba rero ari nk'umukuru w'ingabo zose uko aho ziva zikagera. Ubwo ni ukuvuga ari izikoresha za blende zo mu kirere, izitwa ko ari mu mazi nubwo nta mazi bagira, za reserve ndetse n'ingabo zose cyitwa ko ari intwaramuheto mu Rwanda. Akaba rero Mupenzi ari ukuri ingabo zirwanira ku butaka cyangwa se Army Chief of Staff. Bakaba bafite ikizamini gikomeye aho i Kanombe hakomeze kuzanwa inkomere zarashwe zivuye muri Congo, bavuga ko zakubiswe ikibatsi na FDLR. Nangire mbisubiremo, yes, ntabwo twibeshye, naho zagiye muri Congo zikomeje kwihisha muri za operation za Congo, z'ingabo za Congo, ariko zikaza guhura n'ikibatsi cya FDLR. Ubu inkomere zimwe muri zo zabuzwe uko ziva aho zari ziri, ngo kuko ziri ku birometero 6 uvuye aho umuhanda uri. Abo rero bari bizeye ko za special forces, ariko nk'uko bamwe babitutangarije bari i Kigali mu Rwanda, baravuga bati special forces ni training cyangwa se mubabarire ni training cyangwa se training formation mubabarire, ndapronounce ijambo mu Icyongereza mu Gifaransa training. Bakavuga bati nubwo bize bihagije, kwiga ni ikintu kimwe, ariko nta motivation bafite yo kurwana. Ntushobora kugira special forces ariko zidashobora kurwana, kubera yuko nta motivation. Kurasa barabizi, intwaro barazifite, ariko nta morale yo kurwana bafite. Bakaba rero barafatiwe, baranako baraheza ahantu ku buryo bashobora no kuhapfira. Abo bakaba bari mu gice ngo ibirometero 6 uvuye Rumangabo. Kigali rero ikaba yari mu buryo ivuga uburyo yakoherezayo kajugujugu, ariko bagasanga aho hantu ntibishoboka. Kajugujugu yahajya yose ntiyahagera, zishobora kugenda zikarasa ariko ngo ntishobora gutwara inkomere.
ibyo byiyongera ku zindi mfuna nababwiye mu biganiro by'ubushize by'abasirikare bakuru bakubitiwe muri ambiscade, hakaba haraguyemo abaofisiye bamwe batekereza ko harimo n'umuriyete koloneli ndetse n'umajoro, bakaba bari mu nzira bajya ku karere k'imirwano ariko ntibagire amahirwe yo kuhagera, ndetse n'abakongomani bamwe bakabigwamo. Turagaruka kandi kuri izo ngabo, ntabwo ngewe ndubitinde ariko bamwe mu bagenzi banjye turi kumwe yenda bashobora kubitindaho, ariko aho ingabo zimwe nyuma yaho bakomeje gushaka uburyo babafasha, bahisemo ko bakohereza bamwe mu bava ngo za Cyangugu. Aha ndaza kubabwira ibanga ririmo nk'uko batatse muri FLN, ibindi ndaza kubigarukaho, ariko amayeri bariho bashaka gukoresha, ariko nabo bumve ko nibura ababimenye n'abo bana b'u Rwanda bakomeza gushirira mu mahanga, yenda hari bazabirebe basange bidakwiriye gukomeza kugwa mu mahanga kandi n'imiryango yabo itazagira ubwo inabaherekeza. Kigali ikomeje guta ibitabapfu ku ifatwa rya Kabuga Feliciani, aho noneho kugira ngo barebe icyo inkiko cyangwa bategereze icyo inkiko zizakora, batangiye kuzana amadosiye ya Colonel Patrick Karegeya, Imana imuheruko ridashira, aho batangiye kuzana amasheke bavuga bati ibi ni ibintu bigaragaza ko ngo Karegeya yaba yarafashije Kabuga ngo gucika ngo ntafatwe n'ubutabera. Turaza rero kureba bimwe na bimwe mu byarimo gushaka gupfundikanya ndetse n'ikibyihishe inyuma. Aho ngaho ni mu kanya tugarutse muri kiganiro. Rwanda Air bagiye kuyongera amafaranga. Ibi sinzi ko ndibigarukiyeho, ariko icyo nashaka kubabwiraho nuko Kigali irabizi neza ko kugira ngo urekure uriya mushinga Rwanda Air, akayabo k'amafaranga ishobora gutamo ni ishyano ryose, kubera yuko nubwo wasubiza ziriya ndege ni hahandi umwenda principal uzakomeza kuwishyura. Ibyo rero nibyo batarimo kumva, bikaba bahisemo ngo kuba bafata amafaranga yarashinzwe bije y'ibindi bikorwa bimwe by'ingenzi, bakaba bagiye kuyashyira muri za Rwanda Air. Ibyo sinzi ko nabitindaho cyane, ariko ni ukwereka uburyo Kagame nyine prestige, kwigaragaza ko ari umuntu nk'ibindi bihugu bikomeye nka za Singapore nk'uko bivuga, none akaba ashaka gukura amafaranga aho akwiriye kuba ari, ahubwo akayajyana mu bintu bidafite akamaro, mu gihe gisaba n'amafaranga yo kubaka ikiraro kimwe ariho atabaza ngo cyatwawe n'amazi. Mu bindi bintu ndiho mbakurikiranira ni Pidance Rubingisa, itohoza turimo kumukoraho nyuma yaho tuboneye amakuru y'uko Kigali ishaka kumufata, niba nakumufataho ingwate, ariko ayo makuru ntabwo nyavuga ubu kuko turacyakoraho iperereza. Gusa ngo bimwe mu mpamvu asenya amazu atitangiriye itama cyangwa se yivuye inyuma nuko hari impamvu leta y'u Rwanda ishaka kuzamushyira muri gereza, ariko mu byibuke ko n'ubundi bamurekuye i Butare nta adacira urubanza, ntabwo yigeze ajya kuburana. Ibyo rero ngo akaba ari ibyiyongera kuri izo manza z'i Butare, ibyo byose bigatuma adashobora gusoma icyemezo cy'urukiko, ahubwo akavuga ati bashaka iki ngo ngikore mu maguru mashya. Birababaje, ariko ndaza kugaruka kuri ya nkuru ya Ivan Cyomoro Kagame, aho bamugize umukuru wa na kumwe mu bantu bagize conseil d'administration cyangwa se board of directors bo muri RDB. Inkuru rero ikibabarije nuko mu gihe twari twarayiretse, twari twarasanze yenda umwana wa Kagame nta kimubuza gukora mu Rwanda, ndetse yenda byaba byiza kuruta ko yajya gukora mu mahanga, ariko noneho baje kutwereka impamvu ari muri iriya conseil d'administration, aho banditse inkuru yose ku mugabo ndibuze kugarukaho muri kiriya kinyamakuru Igihe w'inshuti ngo ya hafi cyane ya Ivan Kagame. Hanyuma uwo mugabo rero akaba
yarabaye na directeur wa kabine wa perezida wa Gabon. Nyuma yaho ariko si icyo cyonyine, nuko baduhaye mbese amabanga yatumye bamuselektiona kugira ngo akorane na Ivan Kagame muri uriya mwanya. Mbese muri make batubwiye ati ni nepotism nta kindi. Donc ni ikimenyane gikora mu gihugu. Bamuvuze kuva ukuntu ari inshuti ya Ivan, bavuga ukuntu yaje mu bukwe bwa Kagame na Ange Kagame, bavuga ukuntu yifotoranyije hafi cyane n'umuryango wa perezida, donc n'umuntu wabo wa hafi. Ni nko kuvuga bati nta kundi kuntu yari kubona kariya kazi, cyangwa se nicyo kintu cyamuheshe kariya kazi. Ibyo rero turaza kubigarukaho dusoza iki kiganiro. Reka rero nakire mugenzi wanjye Jean Claude Habimana, turi kumwe muri iki kiganiro. Mu kanya ngerageza kumuzana muri studio, mwongereye mukomeze nako muryoherwe n'indirimbo ya Ben Rutabana Urunana, maze ndagaruka mu kanya gato cyane duhite dutangira cyangwa se develop ikiganiro cyacu. Kamara ninde wakwirengagiza abo bangana, ninde ubona amahari ari inzira nyayo. Mu muco karande tubegere hamwe, abashaka intambara barindira ubusa. Twandika amateka azira ubuhemu, tureka amateko tweme kuba umwe. Reka nongere mbahe ikaze muri studio
studio za radiyo iteme ni Jean Paul wongeye kubasuhuza nkaba kandi ngira ngo mbonereho umwanya wo guha ikaze Pasiteri Jean Claude Habimana. Jean Claude, niba unyumva ikaze muri ikiganiro cyo kuri uyu munsi, ndagusuhuje kandi niba unyumva ndagira ngo fata akanya gatoya tubanze tugerageze mikoro zacu. Ndagushimiye bwana Jean Paul, ndakumva 5/5 kandi nsuhuza n'abanyarwanda bose badukurikiye. Urakoze cyane Pasiteri. Ni mu kanya gatoya ngira ngo duhite dutangira ikiganiro, ariko ntabwo ndetse nirwo njya kujya mu kanya gatoya nk'uko uretse nanjye nawe tumenyereye ndetse n'abandi batumenyereye. Uretse uri umusesenguzi, uri na Pasiteri, umukozi w'Imana cyangwa se umuvugabutumwa, ndagira ngo uha akanya kawe kagufi maze ubikore nk'uko usanzwe bigenza, usabire abanyarwanda n'u Rwanda mugisha. Hasigaye dutangira ikiganiro cyacu. Urakoze cyane, reka nongere kandi nsuhuza abadukurikiye n'abaduteze amatwi, by'umwihariko abanyarwanda n'abanyarwandakazi. Hanyuma kandi mbasabe duce bugufi duhe Imana icyubahiro, tuyisenge. Ndasengesha ijambo ryo muri Zaburi 23 handitse ngo Uwiteka niwe mwungeri wanjye sinzakena, andyamisha mu cyanya cy'ubwatsi bubisi, anjyana iruhande rw'amazi adasuma, asubiza intege mu bugingo bwanjye, anyobora inzira yo gukiranuka ku bw'izina rye. Naho nanyura mu gikombe cy'igicucu cy'urupfu, sinzatinya ikibi cyose, kuko ndi kumwe nawe. Inshyimbo yawe n'inkoni yawe nibyo bimpumuriza. Untunganiriza ameza mu maso y'abanzi banjye, unsize amavuta mu mutwe, igikombe cyanjye kirasesekara. Ni ukuri kugirirwa neza n'imbabazi bizanyamaho iminsi yose nkiriho, nanjye nzaba mu nzu y'Uwiteka iteka ryose. Mana, ndagushimye kuko utwumva igihe cyose kandi ko twitayeho, kandi uri mwungeri wacu. Niwe Mana y'abanyarwanda, niwe Mana idukunda urukundo ruta urw'abantu bakunda abandi. Turagushimira rero kuko uri Imana itumenyera ibyago tubamo, ikatumenyera ingorane duhura nazo. Ariko uyu mwanya reka nkwereke imitima yacu twese duciye bugufi tugusaba imbabazi z'ibyaha byacu, kandi nzi neza ko uri Imana y'inyembabazi, utubabarira ibyaha. Turakwereka rero buri muntu wese w'umunyarwanda n'umunyarwandakazi ibyo ashaka gukora, ndetse n'ingorane anyuramo n'ibyago n'ingorane ducamo. Nzi neza ko uduha umugisha. Ngaho duha umugisha rero, turengere kandi udufashe, udutabare, kandi ukomeze kutuyobora mu nzira nziza, inzira yo gukiranuka n'iyo kubona igihugu cy'amahoro, cy'umutekano, cy'ubutabera, kandi kirimo n'amahirwe. Ndagushimira uko utwumvishe, duha umugisha kandi muri iki kiganiro tugiye gukora, ubane natwe, ni mu izina ryacu turamuje kandi dushima. Amen. Amen. Urakoze cyane Pasiteri Jean Claude Habimana. Ndagira ngo mbere y'uko nza yenda muri details y'ikiganiro twifashe n'isesengura ryawe, tubanze twumva akaudio kagufi, akaudio ko mu Giswahili kavuga ku basirikare b'u Rwanda bari muri Kongo, byemezwa n'abaturage, bikemezwa n'abadepite bo muri Kongo. Ntabwo ari yindi nigeze kubakinira mbere, ibi ni ibyejo bundi musibejo, ariko ndagira ngo nyibasangize, noneho turaza kugaruka mu nteruro y'ikiganiro mu kanya. Reka mubanze muyumve, noneho tugaruke mu kanya. Mashariki wa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yamesema hakuna anayeweza kuweka ushahidi na kubaini kuongezeka kwa matukio yanayowasababishia wakazi wa eneo hilo kuishi wakiwa na wasiwasi mkubwa. Mwenyekiti wa mashirika hayo Mambo Kawaya amewataka viongozi wa Jumuiya ya Nchi za Maziwa Makuu ICGLR kuingilia kati. Kunakuwa jeshi la Rwanda ambayo inakuwa sasa imekaba maeneo za Kabara kwenye nafasi ambayo inaita Kikeri ndani ya mbuga la wanyama maeneo za Kibumba. Kunakuwa ingine dola 15 ambayo nayo vile imeshikiliwa na wanajeshi wa Rwanda, na hasa sisi tunakuwa tukihofia sana. Ndio maana tunaomba kwamba muungano wa CRGL uweze kuingilia kati haraka. Juvenal Mubomuti ni mbunge wa Kivu Kaskazini, ametoa wito kwa wakuu wa nchi za maziwa makuu kukutana, kwa kuwa si mara ya kwanza jeshi la Rwanda linaivamia ardhi ya DRC. Nilisema kwamba ni sharti kiongozi wa Kongo akutane na wenzake wa maziwa makuu
hiyo conference waongee na watueleze ni nini, kwani imekuwa mara nyingi hivi vikosi vya Rwanda vimeingia nchini Kongo na hapo wameingia tena. Gavana wa mkoa huu wa Kivu Kaskazini hajatoa tamko lolote kuhusu hatua hii. Hivi karibuni jukwaa linalofahamika kama Kivu Security Tracker, kitengo cha shirika la kimataifa la haki za binadamu Human Rights Watch, iliripoti kupitia mitandao ya kijamii kutokea mapigano kati ya jeshi la Kongo na waasi wa Hutu wa Rwanda mtaani Ruchuru. yarakoze radiyo muri Kongo itubwira ko abaturage batangiye gutabaza basaba ko ibihugu byibumbiye mu muryango wa ICGLR, yenda batabizi reka mbanyuremo muri make, ni ibihugu nka 11, ni ibihugu bya Central African Republic, Angola, Burundi, Democratic Republic of Congo ariyo iriya ya Kinshasa, Kongo Kinshasa, Kenya, Tanzania, Uganda, Zambia na Repubulika Iharanira Demokarasi nako Repubulika ya Kongo iriya Brazzaville kwa noneho na South Sudan. Ibyo bihugu rero nibyo barimo gutabariza, urumva ko nirengagije u Rwanda, ubwo ni 10 kongeraho n'u Rwanda, niba nizere ko ntibeshye kuri ibi bihugu. Bakaba rero bavuga bati ibihugu bikwiriye gufata umwanzuro vuba na vuba wo kugira ngo mu rurimi rw'igiswahili bavuga bati bije kuri iki kibazo kuko iki gihugu cyaratewe. Abasirikare b'u Rwanda bavuze ibice barimo mu maparike aho bitwa ko bajya guhiga abanyinyeshyamba za FDLR, ariko mu by'ukuri bakasa nkaho bokipa territoire ya Kongo. Ibi rero nakomeje kubakurikiranira kuva kera, nko kubabwira mujye mukurikirana amakuru yacu ku munsi kugira ngo ntazajye cyangwa se abacika bigatuma biba ngombwa ko dusubira inyuma, ahubwo mujye muyakurikirana hakiri kare kugira ngo tujye tujyana aho tugeze, kuko ibi ntabwo ari ibintu bizarangira uyu munsi cyangwa ejo. Kagame arimo gushaka hariya azakibona, ni nayo mpamvu mvuga ko aya makuru tuzakomeza tuyagarukaho. Munarebe n'igihe twatangiye kuyavugira ntabwo twigeze, nta munsi turagaruka tutababwira izindi update n'ibindi bintu bishyashya bikomeje kuvuka muri Kongo bishingiye kuri iriya cyangwa se iriya invasion yakozwe na leta y'u Rwanda. Hari indi nkuru ngira ngo nayo muyikurikirane mu rurimi rw'igifaransa noneho, ariko nayo idatandukanye cyane n'ibyo twari tumaze kuvuga, ariko nayo yemeza yuko ibyivugwa kuri izi ngabo z'u Rwanda muri Kongo ari impamo, ndetse ko hakwiriye kugira igikorwa maguru mashya. Mwihanganire gatoya kandi mwihangane n'amajwi uko asohoka, kuko kalite y'amaudio ubwayo ndetse n'uburyo iyi format y'iyi audio ntabwo nashoboye kubishyira muri studio ngo nabyifuzaga. Reka tubumve, ariko ndaza gukora summary tukirangiza tukimara kubyumva. Tout à l'heure, je le disais en titre, la société civile force vive en territoire de Rutshuru alerte sur la présence des forces rwandaises sur les sols congolais, précisément en territoire de Rutshuru. Selon Jean-Claude Gambazé, la population devient victime de plusieurs atrocités. Il a dit avoir saisi sa hiérarchie politique. Par rapport à la question, nous avons tenu une grande réunion hier avec tous les collègues, presque tous les collègues tenant les différents groupements de ce territoire. Il est vrai que nous avons des informations vérifiées qu'il y a présence des AVF qui sont en train d'opérer aux côtés de FAD. Pas plus tard qu'avant-hier, il y a même une ONG, un groupe d'études sur le Congo qui a confirmé ça. Il n'y a pas longtemps, nos collègues de Niagara ont affirmé d'avoir vu. Et donc, cela n'est plus encore un secret. L'accident qui arrive à Kaouna, qui le voit. Et donc, même nous, comme société civile, nous avons dénoncé ça d'ailleurs. Je suis passé même à la radio Capi, je suis passé même à la radio de Congo pour dénoncer ça, que ce n'est pas quand même sérieux que des troupes étrangères entrent sur le sol congolais opérer sans que les gens ne s'en rendent compte. Et comme vous le savez, quand vous arrivez surtout dans le groupe, il y a beaucoup de conséquences par rapport à ce qu'il y a comme opération. Il y a des flashs
development y'iki kiganiro nongere mpe n'ikaze mugenzi wanjye Jean Claude Habimana. Jewe muri introduction ngufi natangije bimwe na nawe babwiye Kagame ngo yarabihakanye, ariko murabyumviye uriya mukuru wa societe civile nundi bakoranye interview yavuze ati ntibikiri ibanga. Ibyo ariko nashyizeho noneho na audio y'igiswahili yarimo umudepite wa Kongo ariko irimo n'abaturage bavuga konte y'abaturage ibyo bavuga biboneye n'amaso, ndetse bavuga n'ahantu bari parke, ahantu babona n'abasirikari bamaze kurenga imbibi za Kongo. Bakaba rero abari abo babona, ariko mu byibuke nkuko nababwiye hari ibyo twagiye tubabwira mbere, abandi bamaze kujyamo imbere iyo ngiyo muri Kongo, abandi barabona ngo mu bice bya za Kicanga n'ahandi, igihugu cyose baragenda bongera. Uyu munsi rero nkuko nabibabwiraga, noneho hakaba hari abandi bariho bava mu bice bya za Cyangugu, bavuga ko bagiye kubohereza muri Nord. Abo rero ngo bakaba biganjemo bamwe mu bagiye gukora ubutasi mu gice cyo MSD na FLN byarimo. Abo rero bakavuga ko muri bo harimo abagiye cyangwa se bahoze baba muri FDLR, noneho bakaza gutaha, ari abatashye ku bushake bwabo, ari abatashye muri repatriation, noneho bakaba bababwira bati ni mwege mugomba kujya kutwereka aho mwakoreraga za operation n'uburyo bashobora kuba bihisha cyangwa se aho twabasanga. Inkuru ariko si uko bakihisha, niba ariko babihishaga. Ubu ngubu rero bakaba barwana ku mugaragaro, ndetse inkomere i Kanombe, mu bitaro bya Kanombe zikaba ari nyinshi ku buryo bagiye kugabanya, cyangwa niba bataranabitangiye, ngo abasivile bahivurizaga bakaba bababwira ko batagomba kuhaza bamwe, ndetse bakaba barababwiye ko baba bashaka ahandi bakaza ari igihe boherejweyo n'abaganga, ariko kuhiza nabyo bitari ngombwa cyangwa se bitashobora kukwangira kubera ko akazi ari kenshi. Banyarwandakazi, ubu tuvugana inkomere mu bitaro bya Kanombe ntabwo ari ibanga, zirahari, zakomerekeye muri Kongo, zirashwe na FDLR. Izo ntizagize amahirwe zo kurasirwa hafi y'umuhanda zigatwarwa zigakorerwa ubutabazi bw'ibanze. Hari izindi amakuru dufite yizewe nuko hari izindi nkomere zananiwe kuva mu gace bari binjiye mu mashyamba, aho bavuga ko bakurikiye umukuru wa FDLR, wa operation za FDLR witwa General Omega. Noneho aho batekereza bamusanga bahahura n'akaga, basanga babiteguye, barabarasa, ndetse abatarashoboye gukizwa n'amaguru basigara aho ngaho ari inkomere gusa. Kubera ukuntu ari mu ishyamba rikomeye, abantu bose ntabwo ari na FDLR, naho hantu ntihajya, n'abasigaye b'u Rwanda bakaba barabuze kivurira. Ubu rero umugambi wari uhari wari uwo kugira ngo ibyo bavuga ko ari ukukora operation yo kuba airlifting, cyangwa se koherezayo indege za kajugujugu zikabakura, ariko bakaba bavuga ko nabwo hari danger kubera yuko ari mu mashyamba, nubwo yahagera batazi neza ko ishobora kuhava. Ibyo rero bikaba bishobora gutuma abahari bahagwa cyangwa se bagapfira aho, abandi yenda se nabo bakazafatwa mpiri na FDLR. Ikintu kituma badashobora gusubira i Rumangabo, ngo bari ibirometero 6 uvuye ku kigo cya Rumangabo cyangwa se ku muhanda wa Rumangabo. Aho rero akaba ariho batekerezaga ngo hari amahema ya mbere y'ubutabazi bw'abasirikari ba RDF aho ifatanyijwe na FARDC. Reka rero nongere nako mbere yuko mpa ijambo Pasteur Jean Claude mbabwire yuko n'ubu tuvugana, niba bataraye bambutira ijoro, abo bantu b'Icyangugu bamara kugera imukamira, gahunda nuko bongera bakoherezayo undi mutwe w'abasirikare. Urumva niba muri Cyangugu ngo harimo abasirikare bangana na kompanyi, ubwo ni hagati ya 80 n' 120, ariko umubare nyawo turawufite. Ngo uwo mubare wamara kugera ku Mukamira bagahura nabo bantu bitwa ko bahoze muri FDLR, bakongera bakajya gushaka nako bakaherekeza abo
n'abasirikare ba special forces ndetse n'abandi barwanyi kujya gukora iyo operation yo gukiza abantu babo ndetse no kugumayo, bamwe bakazaba bazahaguma. Nta kabuza yuko Kagame ari muri Congo, ntabwo ari byo bivuze, nabivuze mbere mutaratangira kubyumva muri media, bitaratangira kwandikwa n'uwari we wese, ariko noneho ubu barakomeza kuza bavuga bati baraje ntibikiri ibanga, muhamagaza inama mpuzamahanga. Ibi tubivuga bamwe baravuga ngo ni propagande ni ya Jean Paul. N'uyu munsi tuvugana hari izindi ngabo zirimo kwitegura kujyayo kujya gufasha izihari. Ikibazo si icyo rero, si uko Kagame ari muri Congo, si uko azakomeza kujya kuvogera ubusugire bwa Congo. Ikibazo ni se ubu koko aho yahereye ni iki ashaka muri Congo. Ntabwo ashobora kuzahakura imbwa yiruka. Ese amaraso y'abana b'Abanyarwanda akomeje kumenekera hariya, abantu bari aho ngaho mu ishyamba bavuga ko bagiye kuzajya bagaburirwa na za kajugujugu zijugunya y'utuntu turi aho ngaho. Ese muri rya ishyamba ry'inzitane bamwe batinye kujya batangira kuryana hagati yabo kugira ngo babone bucya. Ibyo bintu koko aho twahereye tubivuga, abajenerali bo muri Congo nako b'u Rwanda bavuye muri Uganda ari aba ofisiye, n'uyu munsi bakaba bambaye boots za plastique, batarigera na rimwe bari mu mahoro. Igihugu kitarigera gihura n'intambara yenda ngo igihugu cyatewe cyagize agression ituma koko igihugu kiba mobilize kugira ngo turwane intambara uretse za Kagame we bwite. Ushobora kuvuga uti FDL yigeze gutera muri za 96 na 7, ariko no, ibyo ngibyo ni ibintu bishobora gukorerwa ku mipaka, abantu bakarinda imbibi z'igihugu cyabo batabanje kujya kuvogera igihugu cy'abandi, kikaduteza umubano mubi n'abaturanyi, ubuhahirane bukangirika, imitungo yose ikajyanwa mu bintu bya gisirikare bitari ngombwa. Ese Jean Claude, wowe ibi bintu ntabwo nabizanye ku rwego rw'amakuru gusa gutanga amakuru, ntabwo ari analyse, ariko nawe ibyo ari byo byose waba ufite commentaire zawe cyangwa se icyo wumva washaka kubivugaho mbere yuko nza kuza ku kibazo cy'i Burundi, nacyo ikibazo giteye impungenge mu karere kubera n'ubusanzwe cyangwa se n'ubundi nyirabayaza n'umwe gusa. Uwo navugaga muri Congo Kinshasa ni nawe ukomeje kwigaragaza mu bikorwa by'uhungabanya umutekano mu Burundi, aho ngo adashaka ko bigaragara ko bo hari icyo bamurushije bigatuma yenda pressure ziyongera kuri mubwira atari ko wowe ni ryari. Ariko reka mbanze nguha amahirwe kugira ngo niba ushaka kugira icyo uvuga kuri izi ntambara zo muri Nord mbere yuko njya mu bya Sud ni Burundi. Pastor Jean Claude, reka nguha akanya nawe ufite commentaire ushaka kugira icyo uvugaho. Urakoze cyane bwana Jean Paul. U Rwanda rufite akaga gakomeye kubera ko dufite ubuyobozi bubi, ubuyobozi butifuza ko habaho amahoro mu gihugu cyacu ndetse no mu karere. Intambara muri iki gihe, ubundi abantu bazi intambara ntabwo bayikunda kuko intambara irasenya ntiyubaka, ariko kuri twebwe nk'u Rwanda duhura n'icyo kibazo cy'uko dufite umuyobozi ukunda intambara kubera ko we ntabwo ajya mu ntambara, yohereza abantu mu ntambara ariko we ntajya ajya arwana, nta bana be bagwamo, nta babyara be, nta bene wabo, nawe ubwe ntajya atinyuka kugera aho urugamba rubera. Rero ni ikibazo gikomeye ko Abanyarwanda tumeze nk'insina ngufi, umuntu wese acaho urukomo uko ashatse, ariko ni akaga twagushije. Birumvikana byose bikubitana mu mateka, ariko ayo mateka nayo nizera ko hari igihe kizagera akagira iherezo, kuko turi mu byago bikomeye. Izi ntambara zo muri Congo nta byinshi nabivugaho, nuko tuvuga ko Kagame akunda intambara, arakunda ubutunzi bwa Congo, kuko nicyo kimujyanayo, arashaka kwiba. Igihugu cy'u Rwanda kirakennye cyane ku buryo ntago ubu ngubu u Rwanda rushobora kongera kubaho rudatwaye amabuye ya Congo, rutibye amabuye. Mu buryo bwa ekonomi u Rwanda ruhagaze nabi, ngira ngo rero niyo mpamvu ikomeye nyamukuru imujyanayo, yitwaza ibyo yitwaza kuko si ubwa mbere yitwaza FDL n'izo ntambara akora. Ikindi navuga nacyo dufiteho ikibazo gikomeye nuko igihe intambara zikorerwamo Kagame si ubwa mbere arwaniye muri Congo, kandi si n'ubwa mbere atsindiwe muri Congo, ariko si n'ubwa mbere dutakariza y'Abanyarwanda, haba ku mpande z'abasirikare no ku mpande z'abasivile.
Kagame afite umutima udasanzwe, umuntu bijya binagorana kuvuga uko umuntu yawuvuga, ariko reka tuvuge mu buryo bw'ubugome n'umutima wa kinyamaswa wo kwica, kumena amaraso cyane, kandi akabikora atitangiriye. Ajya kwica abaturage b'abanyarwanda bahunze igihugu, ibyo yaba baziza byose. Hari abo yica baziza amoko yabo, hari abo yica abaziza yuko wenda bikanga ko bashobora kongera kubaho, akica ababyeyi, akica abana babo. Ariko noneho hakaba n'abandi b'abanyarwanda b'ingabo ze nabo bagwa muri biriya bikorwa by'izo ntambara aba yashoje. Ubu noneho ho hari ikibazo cy'uko noneho tuzatakaza benshi kurusha ibyo abo twatakazaga mbere, kuko murabyibuka intambara iherutse kuvamo abasirikare benshi b'u Rwanda ni iya M23 igihe yavanwaga muri Congo, irwanwa na brigade ya Nations Unies FIB. Nibwo twatakaje abasirikare benshi cyane, twapfushijemo abasirikare, dupfushamo n'abana bari bavuye muri za kaminuza bajyanwa mu gisirikare ku ngufu. Ibyo barabikize. Ikibazo gihari rero nuko bitasize amateka kuri Kagame yumvikana kuri we. Yarababaye n'ibyo yavuye muri Kongo yaratakaje, ariko atakaza we ubutunzi, kuko yarayizeyemo ubutunzi bukomeye bw'amabuye y'agaciro yibaga, ariko ibyo bitambo by'abantu baguyemo byo ntacyo bimubwiye, ko nta mwene wabo waguyemo. Ubu ngubu rero ho birasa n'ibigoye, kubera ko iyo special force y'u Rwanda ijyayo muri Congo, abarwanaga ziriya ntambara muri kiriya gihe cya M23 ubu bamaze gusaza, haciye imyaka 9 7 iyo ntambara ibayeho, barimo barasaza. Bari batoya ubu barakuze, abari abakuze barimo barasaza, ku buryo ubu abarimo koherezayo ni abatoya. Ntambara nka ziriya rero zijya mu bihugu nka biriya bya Congo bisaba kuzirwana no gukoresha abasirikare baza akarere. Abafite rero nabo muri FDLR, abatashye cyangwa se abayacyuye, abandi asanganywe ntago bazi Congo. Ni intambara rero zitoroshye kurwana, kubera ko komandoma y'igisirikare cy'u Rwanda nayo ifite ikibazo, nawe ari muri crise ikomeye. Abajenero cyangwa se abasirikare baba muri high command bari bazi intambara n'amateka y'intambara ya RPF cyangwa RPA, uyu munsi benshi bari retired, nta bari mu kiruhuko cy'izabukuru, abandi yabiceje ku gatebe, abandi barashaje, baraho nyine ni bakabare nk'uko mubabona ko basa. Ntabwo ari abantu rero bo kujya ku rugamba. Abantu bo kujya ku rugamba ni abatoya, aba yahaye amagarade. Abo rero nibo bari bakadago mu myaka yashize. Bamwe ntibazi n'ubutaka bwa Kongo, ntibazi na Kongo ibyo ari byo, n'izo ntambara za Gorea ntibazizi. Ni ibintu rero nubwo baba bafite amahugurwa angana ate y'abakomando n'ibindi, ntabwo ari ikintu cyakorohera Kagame gukora. Kagame gusa we mu mibare ye arishora, kandi arwanira ku ntambara y'ubwinshi bw'abantu. Wenda aratekereza ko afite abasirikare 1000 birenga, wenda ayo 200 wenda tuvuze, ariko akavuga ati ubwo ntihapfa 100 nzasigarana 100. Nuko nguko babara. Twe rero turabivuga nk'abanyarwanda tubara, kubera ko abo bapfa muri ibyo bihumbi n'ibihumbi by'abasirikare harimo bene wacu, harimo abanyarwanda bose, ni amaraso y'abanyarwanda. Ariko muri Kagame ibyo ntabwo abitekereza. Ikintu gusa navuga ni uko noneho intambara imashoza, ntabwo ashobora kuyitsinda kuko n'izamini yazitsinze. Ubu rero nta n'icyemeza ko ashobora kuyitsinda, noneho cyane cyane ko afite n'ibibazo bikomeye. Nibwira ko rero ubushotoranyi akora buzamutwara ibikoresho, mutwara ubuzima bw'abasirikare, umutware ndetse n'izina, birumvikana. Ubushotoranyi akora ni ibintu bijya muri rekodi y'impuzamahanga. Numva rero ko nasaba wenda Kongo ndetse n'abayobozi b'ibihugu wenda byo mu karere kubikurikiranira hafi, bakareba ko bahagarika iki kibazo cya Kagame cy'ubushotoranyi, kuko ubushotoranyi bwe bumaze gukabya kandi burenze urugero. Murakoze. Murakoze cyane Pastor. Reka yenda mu gihe warimo ukora izo komantere zawe, bumwe mu butumwa twarakiwe baravuga bati zimwe nabonye zimwe muri RDF, ingabo za RDF zacitse ku icumu
ubu ngo bari kuri 6 kilometre ya Karumangabo bategereje ko baza kubatera ingabo mu bitugu. Hari abasirikare bagera ku 140 bahagurutse muri province ya Cyangugu, bari bayobowe na Majoro Irakarama. Ubu rero ngo bakaba bamaze kugera mu kampi ya Mukamira. Urumva ko birajya gusa na bimwe twavugaga mu kanya, aho barimo bafata plan na mabwiriza yo gukomeza bajya muri Kongo, aho bakazakomeza bajya muri Kongo bagira ngo bakore iyo mission yo gutabara, ariko mu bandi bakaba benshi bazaguma aho ngaho, kandi barashyira imbere abenshi mu bahoze muri FDLR, nibo bashyira imbere cyane. Ibyo rero ibyo ni confirmation gusa y'ibyo twari tumaze kubabwira. Iby'Ikanombe nabibabwiyeho gusa. Urakoze Pastor kuri izo commentaire, kandi tuzakomeza kubakurikirana buri gihe, bigenda bihinduka buri munsi binahindura isura. Intambara isa naho irimo kugenda ikaza umurego. Byatangiye bisa byitwa nk'ubucengezi muri Kongo, none ubu turimo turavuga inkomere, aho bagiye bavuga ngo bagiye gukora operation yo gufata huitwa Omega, bageze aho ubwo bari bo bafatwa. Ubu rero tukaba dukomeza kubikurikiranira hafi, kuko urabizi ko n'abariyo ntibaramenya ukuntu bari busubireyo. Ubu rero ibi ni bizakomeza kugaruka mu bindi biganiro bizakurikira. Ngitangira muri introduction nababwiye iby'i Burundi, mbabwira uburyo leta y'u Rwanda yatangiye kuvuga watsinze amatora, cyangwa ibyo sinabivuze, yatangiye kuvuga watsinze amatora mbere yuko Uburundi bugira icyo buvuga. Mu masaha ya 12:00 i Burundi, makuru nari mfite kandi nayo atari amakuru yo kuri internet, nuko hari hamaze kubarurwa resultat officiel zari z'amakomine atatu yaramaze kubarurwa. None se Kigali yo yabaruye ryari? Ivuga amakuru yuko ngo Rwasa Agato yatsinze amatora ku rugero batangiye kuvuga ngo 80, ubundi bati 60, ariko noneho ikibazo sa mubare ko yatowe cyangwa se ayo yatowe angana. Ikibazo ni uburyo leta y'u Rwanda yo itangira kudeklara watsinze, ikavuga n'amazina, kandi leta y'u Burundi amatora officiel cyangwa se nako amajwi officiel atarasohoka. Icyambere amakuru dufite nuko generale bakunze kwita ni Neva Ndayishimiye Evariste, Nshimiyimana Evariste, akaba ari we baha amahirwe menshi yo gutorerwa umwanya wa perezida w'umukuru w'igihugu. Ayo ni amakuru arimo aturuka i Burundi atavangiye, yuko generale bakunze kwita Kabyiniro Neva cyangwa se Nshimiyimana Evariste, akaba ari we urimo uhabwa amahirwe yo gusimbura Perezida Petero Nkurunziza. Ibyo rero bikaba bitandukanye n'ibyo leta y'u Rwanda irimo kuvuga. Ikindi icya kabiri nuko Burundi kuvejo umunsi wose bari barafunze WhatsApp zose, nta communication yari ihari mu gihe cy'amatora. Uburyo leta y'u Rwanda ariyo yatangazaga amatora nabwo wabyibaza. mu bandorerezi zari bafite ntazo u Rwanda zirimo. Mu numvise bavugaga harimo aba Kenya, aba Tanzania, nta ndorerezi z'u Rwanda bigeze bavuga, kandi izo ntizigeze zigira ibyo zitangaza. Ahubwo amahanga harimo ambasaderi w'Amerika, w'Ububirigi, bavuze ko ndetse n'abiyamamarije uriya mwanya bose bavuze ko amatora yabaye mu mutuzo. Ariko kuba byarabaye mu mutuzo, Uburundi bwiteguye neza, bwari buzi neza aho ikibazo gituruka, bakaba barafashe intasi, n'ubu munsi baracyazifata. Zimwe muri zo batekereza ndetse banavuga ko zishobora kuba atari n'abarundi batataga amakuru bayaha u Rwanda, ahubwo ari abanyarwanda ubwabo bashobora no kuzavuga n'akari murore. Ibi rero kuvuga ko bafashe intasi, ndagira ngo yenda no Burundi bataza kubyumva kumva ko yenda ikibazo cyarangiye. Ntabwo cyarangiye.
umugambi uracyari wa wundi. Kagame nawe niko akomeza gearing, arimo arakomeza gushaka uburyo yakwinjira mu Burundi akoresheje inzira zose. Izo z'intasi zarabaye, ubu arashaka gukomeza guhungabanya umutekano. Ntugire ngo gutangaza uwatsinze amatora mbere y'igihugu cyanyu ubwabyo byaba atari sinye zo kugira gusa ngo bashake kwerekana yuko gusomborotsa abarundi, bababwire bati dore mwibwa amatora cyangwa se ibinibi. Ibyo twebwe ntabwo dufata uruhande, nta nubwo tuzi uko bimeze, uretse kuvuga gusa amakuru twabwiwe, ariko tukagira amakuru dushungura, tukamenya n'ayo kwizerwa n'ayo atari yo kwizerwa. Ay'i Rwanda cyitwa y'u Rwanda, n'avuye ku isoko cyitwa yo ku isoko. Ikigaragara ni uko kugira ngo aribo bigira abantu batangaza amakuru mbere y'uko Burundi butangaza amakuru, icya mbere kigene ntabwo byari bikwiriye. Ntabwo ushobora gutandukanya biriya bitangazamakuru byabo bya propaganda bitandukanye na leta. Turabizi ko ariho byanahereye banavuga ko Burundi buri muri Kongo, abo nibo kandi bongera bagatangaza resultat z'amatora. Muri ibyo rero ndeka mbasezeranire ko umunsi kandida yamenyekanye ntabwo tuzategereza kuwa kane, ntituzategereza yenda ku munsi wa tuganire kuwa gatandatu. Bibejo tuzagaruka muri studio tubabwire uko bimeze, tubahe update. Muzakomeze rero mukurikirane ibiganiro byacu na schedule z'ibiganiro byacu, tuzagaruka tubabwire uko byifashe. Kugeza uyu munsi amakuru ahari nizo ntasi zafashwe. General Niva cyangwa se Ndayishimiye Evariste niwe umukandida urimo uhabwa amahirwe menshi. Amakuru tuvana mu gihugu imbere, andi makuru kandi mu mwanzuro wabyo conclusion nuko, ubwo ndavuga summary nako nuko leta y'u Rwanda n'uyu munsi irimo ikomeza gucura umugambi itishimiye ihererekanya bubasha rishobora kuba mu Burundi. N'ubu bakaba bakivuga ko batazatuma biba keretse habaye nk'uko nyine barimo babigenza, abarundi bagakomeza kurikanura, bagakomeza gufata izo ntasi ku manywa y'ihangu. Byongere byumvikane ko yari amakuru azaguma agaruka, ntabwo ari conclusive. Aho ndabizi neza ko baracyakomeza, amakuru turayafite, kandi Kagame yabwiye abarwanya ubutegetsi bw'u Burundi ko umunsi transition ishobora kuba nta kintu na kimwe ngo bakoze batagaragaje abari bo cyangwa se n'ibyo bahagazeho, nta kibazo bamaze uretse ngo kumuteza ibibazo. Azabafata batange mu maboko y'u Burundi cyangwa se abafunge. Abo rero bakaba benshi barimo bicuza icyabajyanye mu Rwanda. Ariko kandi ku rundi ruhande Pasiteri gatoya amaze nka ijambo, Kagame afite president, afite ibyabanjirije mbere. Wahera kuri General Laurent Nkunda, ugakurikizaho bariya ba RDC ya mbere, ugakurikizaho yewe na Kabila Père cyangwa se uruheraho Kabila Père, ugakurikizaho na M23. Niryari leta y'u Rwanda, ubwo ndavuga Kagame n'agatsiko ke, bigeze bafasha abarwanyi bahana hariho hose ngo bazagire icyo bageraho bamaze batunge batunganirwe. Uwo bagerageje gusa nk'aho bari bafite kumugeza ku cyo bashakaga ni Perezida Laurent Kabila, ariko ibyabaye mwarabibonye, baramuhitanye. Ni ndashima, nta kintu na kimwe ushobora kubakorera cyo bashobora gushima na kimwe. Ariko abo bitwa rero ngo barashuka ngo barafashije, nabo bakanura amaso. Abo Barundi aho kugira ngo Kagame ari uzabatanga, abatanga bakozeho deals, abakozeho deals zo kuvuga ngo kugira ngo umubano wacu tumeze neza, tugenze neza, nuko ndaza kubaha abantu banyu bakaza bari muri position ziri vulnerable, ngewe reka mbagira inama. Yaba ari niyo mbare, yaba se ari n'abandi barimo batekereza ko Kagame hari icyo yabamarira. Niba mutekereza ngo Kagame hari yarahindutse, ibyo atakoreye Nkunda, ibyo atakoreye Makenga, ibyo atakoreye Kabila Père, ngo mwumva ko ari mwebwe azabikorera. Sinzi, yenda hari ingurube nayo izareba mu kirere. Reka rero ahubwo mwebwe mwihamagarire i Burundi,
mwivuganire nabo aho kugira ngo muzatangwe nk'abanyagano. Byaba byiza ko mwiganire na bene wanyu. Naho Kagame we ibyo yabasezeraniye, ikintu Kagame ajya asezerana ntagikore ni ukugira neza, ariko iyo asezeranye kugira nabi arabikora. Pastor Jean Claude, reka ngusubize ijambo nawe ugire komantere zawe kuri iki sije y'u Burundi ahasigaye, kandi ntabwo turi butinde kuzisigaye, turaba turafi gusoza. Murakoze cyane. Igikorwa cy'amatora mu Burundi ni cyo gushimirwa cyane, kubera ko byibuza mu mateka urabona ko mu karere by'umwihariko ubundi biriya tumenyereye za Kenya, Tanzania, none tubonye no mu Burundi guhererekanya ububasha, guhererekanya ubutegetsi mu mahoro, gusimburana ku butegetsi mu mahoro ntabwo bikunze kubaho mu karere kacu cyane, ariko ni umuco mwiza kandi mu buryo bwa demokarasi biriya bifite icyo bivuze. Kagame rero we iyo abonye biriya ni ikibazo gikomeye, kubera ko agira isoni cyangwa se abambarase, kubera ko we ntabwo ibyo ngibyo abiteganya muri ajenda ye. Azi ko ari umwami, azi ko ari umuperezida uzabaho ubuziraherezo kugeza igihe apfiriye hariya kuri buriya butegetsi, igihe cyo kuvaho we ntagiteganya. Biriya rero bimutera ikibazo gikomeye, kubera ko n'amahanga nyine iyo yitegereza Uburundi areba n'u Rwanda no mu karere iyo habaye amatora. Uzarebe ntabwo ari ubwa mbere yivanga mu matora yo mu karere, no mu Bugande usanga nyine mu matora yose yagiye yivanga, naho havugwamo gushyigikira uriya Besigye. Kuba arimo atangaza agatorwa asa muri iki gihe nuko azi ko ari we uhanganye na Evariste, akumva ko uwo wenda CNDD-FDD bashaka ko bari bahisemo nk'umukandida, akumva ko adashaka ko ari we watorwa, cyangwa se akavuga ati wenda nabyuririraho kugira ngo habeho imvururu. Ariko uko byagenda kose Abarundi burya bo ndava ku giti cyabo hatabaho imbaraga zo hanze, ni abagabo bavugana ibibazo bagirana kandi bashobora kuba banabikemura. Kagame rero afite ikibazo cy'uko we agendera mu bintu bya munyangire, ntabwo azi ibintu bya deba, ntazi ibintu byo kuvuga, ntazi iki, ashaka igitugu. Baniyombare rero na Barajabo baguye mu mutego wa Kagame, ariko ubu bageze igihe cyo kumenya iyoborwa uko bawikuramo. Yabagushije mu mutego, kandi mu buryo bwa politike ni umutego wabagoye kandi wabahenze, cyane cyane ko bakoze kudeta ikarata, ariko ubu ngubu bakaba bafite noneho ishyari ryo kumva ko ibyo bashakaga bitagezweho. Akaba yarabijeje ibitangaza ariko ababeshya. Kagame si ubwa mbere nk'uko umaze kubivuga abeshye abantu bamufasha. Nta muntu n'umwe wigeze afasha Kagame byaguye amahoro. Yarabahemukiye bose, abandi yarabishe. Wari uvuze rero ko yabasezeranyije ko azabafunga cyangwa akabahereza leta y'u Burundi nibananirwa gukora ibyo bapanga gukora, ariko buriya wari wibagiwe kimwe, harimo n'icyo kubica. Benshi bazahasiga ubuzima, kuko buriya Kagame nawe ntabwo yabagumana hariya mu Rwanda atabishe. Abanyarwanda rero bakwiye gufasha Abarundi mu gihe nk'ibi, cyane cyane ziriya mpunzi z'u Burundi ziri mu Rwanda, bakajya babaganiriza bakababwira ko bakwiye kubaka igihugu cyabo, bakirinda kugwa mu mutego w'amacakubiri Kagame aba yarateje mu Barundi, bakubaka igihugu cyabo, kuko byo bibuza Abarundi mu moko yabo atandukanye babasha kuyavuganaho, babasha no kumvikana mu byo batandukanyeho. Ariko intambara yo Kagame we ashaka i Burundi, nibwira ko niyo yayigerageza yo nta nubwo yayitsinda. Gusa icyo mbona cyo ku Banyarwanda bakwiye kubera amaso ni uko intambara Kagame ashobora gushoza hanze y'u Rwanda, haba mu Burundi cyangwa muri Kongo cyangwa n'ahandi hose yashotorana, bizagira ingaruka ku Banyarwanda. Abarundi barazi neza ko Kagame abanga, kandi na Kagame arabizi neza ko Abarundi babizi. Icyo yagerageza gukora cyose mu Burundi kikagira ingaruka mu miyoborere yabo y'Abarundi, kizahita kigira ingaruka ku Banyarwanda byanga bikunda. Iyo ari n'intambara, Abarundi nabo bashobora kuba biteguye ku buryo iyo ntambara bayirangiriza i Kigali. Abanyarwanda rero n'Abarundi baraziranye cyane, nibwira ko cyo ari ikintu rwose Kagame yatagombye ubundi gukinisha, aho kugira ngo abagire Uburundi abanzi yakagombye kurwanya intambara yo kubagira abakunzi.
ni akaga rero n'ibibazo, ariko abarundi nagira ngo dukomeze tubashimire kubera guharanira amahoro no gushaka umutekano wabo, n'izi zo ngorane zabo za politiki zishobora kuba zirimo, ariko twizeye ko zizarangira amahoro. Murakoze cyane. urakoze cyane cyane, uretse no gukomeza gukebura abasirikare b'u Rwanda n'abanyarwanda. Nkuru ntabwo ndi buyigarukeho, wayisamarizinze neza cyane cyane ko uretse no kuba zizagira ingaruka, ariko n'abasirikare b'u Rwanda ubwabo ingaruka nyinshi zishingiye no kudasobanukirwa n'ibyo bapfira ibyo ari byo. N'uwo twavuganaga baravugaga bati special forces yes ziri trained, ziri forme ku buryo budasubirwaho, bafite n'imbunda za kijyambere, ariko icyo badafite ni icyangombwa cyane, ni impamvu yo kumeneka amaraso muri Kongo barwana n'abanyarwanda bene wabo ku bintu bitagombye kuvamo cyangwa se bitagombye kuzana intambara, ariko uzibashoramo kuko ari amaraso yatameneka, kuko atari we uzamukiye misozi, utarimo kurariye urwantambi, waheze mu mvura zo mu birunga aho ngaho, yananiwe kuvayo kubera yabuze nyine ako yagera ku butabazi bw'ibanze, nta kizatuma adakomeza kubaherezayo no kubarungikayo no kubashumurizayo, cyane cyane mu gihe abo bakuru b'ingabo badashobora kumubwira bati iyi ni misiyo suicide, kujya mu bintu nka biriya amahanga azaduhagurukira, kandi hariya ntabwo hari navigable, abandi ba FDLR barahamenyereye. Ibyo rero ntabwo twabigisha, ntabwo bazabireka, n'abandi bose bagiye babanziriza barabikoze, ariko nibura twebwe tuzavuga twarabibabwiye. Izindi nkuru rero pasiteri ngira ngo tunyuremo twihuta, ni inkuru za ngombwa cyane, ariko twagiye tugarukaho. Nagiye nibaza kenshi uburyo, ntabwo ndi busubire mu nkuru detaye zayo, inkuru uzavuga ku ifatwa rya Kabuga ndetse na leta y'u Rwanda, aho kugira ngo ivuge ati noneho uwo twashakishaga bibaye amahire, ageze mu butabera, niba ari ibyo aregwa agiye kuzabibazwa, ahubwo batangira kuzanamo Colonel Patrick Karegeya, bazanamo ibyo bise ngo ni evidence yuko ngo Karegeya yarafitanye ubufatanye bwa hafi na Kabuga Felicien, ngo ndetse ngo yasinye ngo amasheke, ngo amusubiza inzu, ngo amuha amahoteli aho kuryama, ngo abana be ngo akazajya bishyurira ngo bakoreshe serivisi leta, berekana n'amasheke ya leta yakoreshejwe. Icyo nshaka kubabwira ni kimwe, icyo gihe biba nari nkiri muri ziriya serivisi, ntabwo ziriya sheke ari photoshop, biriya bintu byarabaye, ariko byabaye kubera ko Karegeya mu bucucu bwe yaragiye, noneho ko nta bwenge afite, yasinya sheke itari iye bwite, asinya sheke ya leta ya external security, noneho asinya avuga ko agiye gukingira ikibaba cyangwa se acumbikiye abana ba Kabuga Felicien. Mukumva ko Karegeya abantu benshi bazi ko ari umuhanga, ari umunyabwenge, yari umuntu wemerwaga na serivisi ndetse na leta ya Kigali ubwayo mu kazi cye yakoraga, ukumva ko icyo cyamucitse, akavuga ati sinzi pozisiyo ya leta y'u Rwanda kuri Kabuga Felicien, none reka nsinye sheke. Ese bije Karegeya yivanaga hehe? Ariko noneho ikibazo ntabwo ari uko tuyobewe ko cyari ikinyoma, ntabwo ari uko tuyobewe ko ibyo bintu bitabaye, ndetse ko Colonel Karegeya Imana mu ruko dashira yari umuntu wakoraga ibintu mu kazi ke, ariho yavansa intérêt national. Ubushize nabikoze mu kiganiro kigufi ariko kitagiye kuri YouTube. Hari mitungo ya Kabuga Felicien FPR yashakaga
ku buryo budasubirwaho. Yewe ndaza kubasomera, reka ndebe ko yenda hari nshobora kubona iyo message. Bavuga ko hari imitungo ya Kabuga harimo n'iyo muri Kenya, uretse ko ahantu abantu bagiye bavuga yenda ibintu byinshi bitandukanye ku byo bazi ku mateka ya FPR. Harimo nka tungo imwe ngo Kagame yashakaga cyangwa se FPR yashakaga, Kabuga yari afite no muri Kenya. Bavuga ko hari ngo Kabuga ngo hari aho yakoraga, ngo yari afite ngo niba ari Minoteri de Byumba ngo ibyayi, ngo bakavuga ko hari imigabane yari afite, ndetse muri East African, aho niho nashakaga, breweries muri Kenya, ngo Kagame niho hantu yashakaga yuko yafatira iyo mitungo. Ntabwo mvuga ko iyo mitungo ihari, ariko ndashaka kubabwira ko abantu benshi bari ni Kigali batubwiye ko ibyo bintu ari byo bashakaga kuruta n'ikindi cyose, kuruta kuvuga ngo baramurega genocide n'ibindi. Oya, bashakaga amafaranga. Ibyo rero kuvuga ngo yenda ngo ikibazo cya RTRM, umuntu yaratwandikira avuga ati ibyo ni urwitwazo gusa, ntiwajya kuvuga ifata umuntu utarebye n'ibyaha nibura wamushyiraho. RTRM ati ntabwo yigeze yahinduye editorial line, ariko ijyaho yenda ni nk'uko na Muhabura nayo yari ihari, abayihaye amafaranga ari ibyo yenda n'abandi bazabibabaza. Arakomeza atubwira ati sinavuga agiye ko ari umwere kuko yamaze iminsi yihisha, ariko ati mudushyire mu gaciro imbere yo kugira ibyo kuvuga gusa. Bati ndetse n'abazivamo yavuzwe kenshi, abaturage ba Rubavu bagiye kumushinja, ariko leta yanga kubishyira ku mugaragaro kuko yari vice perezida wa mbere wa FPR. Martin Ngoga n'abandi ba procureur barabizi ko icyo gihe yari procureur general. Ibyo byose nyuma y'imikirize y'uru rubanza, nizere ko n'indishyi zizatangwa leta ikwiye guha FARG ibuka kuko byo yasoromye imitungo ya Kabuga kugeza magingo aya. Izi ni inkuru reka nze aba ni abantu batwandikira, ariko hari nyinshi nakabasomeye kuri ibi, ariko si ikingikije. Reka mbabwire indi nkuru imwe gusa ijyanye n'imipanga. Ntabwo jewe witwa Mbarushimana muzi, ariko umuntu yaratwandikiye aravuga ati ikibazo ntabwo ari uko Kagame ibirego ari byo bashingikirijeho na gatoya, batahubwo umuntu witwa ko yatumije iyo mipanga warafashije gutumiza iyo mipanga anyujije muri Rwandex, n'uwitwa Mbarushimana alias bita Gishoma. Uyu munsi niwe mushyitsi mukuru, nako n'umushyitsi w'imena kwa Kagame, amusura buri gihe i Kigali, ariko nta gihe bigeze bamubaza kuri ayo mateka y'imipanga, kandi barabizi neza yuko nawe yabigizemo uruhare. Ariko ku kibazo cya Colonel Patrick Karegeya nkigarukeho, umuntu yari afite serivisi akuriye. Ibyo turabyemeranyaho ko Colonel Karegeya ntabwo FPR yarayisobanukiye neza, ntabwo ari ukuvuga ngo yari gukora ibyo bavuga ngo yasinye sheke ngo, cyangwa se ni nk'uko sheke zose za leta zimwe y'ubu serivisi yari akuriye yenda zigaragaraho sinyatire ye, kandi ibyo yari arimo afite mission ya leta yakoraga. Reka mbabaze ikintu kimwe, aho hari muri 2003 niba ntibeshye, Karegeya yavuye mu gihugu 2007. Ibyo bintu byose za audit zikorwa buri mwaka ntizigeze zimubaza ayo mafaranga, ariko urumva ko ubu ngubu bayafite, bazi n'icyo yakoze n'amahoteli yakoreye. Muri iyi myaka 17 nibwo batangiye kuvuga ko ari ikibazo, bajya kumufunga bavuga ngo yazize icyo bita insubordination. Ni nko kuvuga ngo ni ugusuzugura umukuru wawe. Ese icyo niba ari cyo cyaha gikomeye, bamufungiye ahantu hadasurwa za Jari, bakamujyana za Kanombe, bakamwambura impeta za gisirikare, kuki icyo cyaha batakimurize?
ntabwo no kwirirwa mbisobanura ahangaha mba numva nanjye nahaye agaciro ziriya nkuru ko ntekereza ko buri muntu wese wabisomye yaba yarumvise ukuri kubiri inyuma. Ariko noneho nta n'icyo bitwaye no kugira ngo nabo tubibutse yuko nibashaka no kujya gufaburika ikintu bazareba ikintu kiri mu bwenge bavuge bati bazamenye yuko hari aho baduhishe ariko nibura bitari so obvious kuri uru rwego, bitari ibintu bigaragarira buri muntu wese n'igitambambuga ko mwarenze umurongo. Ubundi ku bijyanye n'urubanza ubutabera bamufashe bazamushyikiriza ubutabera, ntabwo imanza z'ahandi zimeze nk'imanza zo mu Rwanda. Bazaca urubanza bakurikije ibimenyetso abatangabuhamya bafite ndetse na credibility y'ubuhamya bazaba babonye, n'akazi kazakorwa n'abavoka bari muri izo manza. Ibyo rero tubiharire inkiko, ariko ntimuze kuza kwigira ba nyoni nyinshi, mwigira ba marayika n'ibindi, kuko murabizi ko byagenze ku gihe cya Karamira Forodwari. Nahoze mbivuga ubushize ko nariya iriya nzu ye bayambuye abantu, yaguzwe n'uwitwa Kaberuka. Ntabwo abacikacumu ariya amafaranga bayabonye. Genza abantu babaga hariya bacururizaga hariya kwa Kabuga n'abantu babagamo bishyuraga FPR, ntabwo bishyuraga abacikacumu. Hari amakuru ndimo gukurikirana aho umwarabu ufite amafaranga menshi cyane, ntabwo ndayatohoza neza ariko nayo ari muri nkuru tuzabagarukiraho mu minsi iri imbere, yashakaga ko bubaka amapartema muri buri province y'u Rwanda. Hakabamo amapartema havuga ko abantu ba mbere nk'uko muzi n'aha bakora ibyo bita za section 8 cyangwa se za government housing, ariko akavuga ko bazaha chance izo mfubyi za jenoside n'abo barescape kugira ngo zizajye ziba muri ayo mazu, zigire priorite gutura muri ayo mazu. Ariko uwo muntu akavuga ko ayo mapartema hari yari kwitirirwa izo nzu ze zikabaho amazina ye. Kagame yarabyanze, ariko ayo makuru turacyabatohoreza. Nta mpuhwe Kagame afitiye abacikacumu, nta mpuhwe Kagame afite yo kuvuga ngo umuntu ngo ukekwaho jenoside ngo yashyikirije ubutabera ngo nicyo kimushishikaje. Arabeshya, ni amafaranga yirukanka inyuma, nta kindi, ni inzara n'ubutindi n'umururumba nibyo bimwishe. Ntabwo ari byo, kuko ari ibyo n'abo bandi bose bari kumwe ntiyabura ibyo yababaza. Pasiteri, ntabwo ndi butinde kuri ibyo cyane, ariko mbabarira ufate nk'iminota nk'ibiri nawe ugira icyo ubivugaho, niba gihari. Atari ibyo umbwire mpase njye ku bindi nabwo byo bigufi ariko byangombwa mbere ko dusoza. By'ibanze byose urabivuze, twakomeza. Ndumva ntacyo narenzaho kuko Kagame we nta mpuhwe agirira abacikacumu, nta n'impuhwe afitiye abanyarwanda. N'ibiriya byose ibyo akora ni iby'ubushinyaguzi gusa, nta kindi. Ntacyo narenzaho. Urakoze cyane. Dusoza ikiganiro, ariko mbere ko dusoza ndagira ngo tunyure gatoya muri izi nkuru za ekonomi. Ariko mbere yuko tujya mu nkuru za ekonomi, ndagira ngo mbabwire yuko hari andi makuru nyine turimo dukorera iperereza tuzababwira. iyo witwa Pidance, kandi nari nabibabwiye n'ubushize, uyu usenya amazu. Hari abantu banyandikiye bambwira ngo mwitiranya na Providence. Oya, nubwo nzi ko ari abavandimwe ariko ntabwo mbitiranye. Umwe ni Providence Rubingisa, akaba ari we uri muri RNC, ariko undi uri wafashe akazi uhagarariye Kagame mu mujyi wa Kigali yitwa Pidance Rubingisa. Kera nabyitiranyanga ariko ubu ndabizi. Uwanyandikiye rero ndagira ngo nkubwire yuko cyo n'abantu babiri batandukanye, nubwo ari abavandimwe ariko n'abantu babiri batandukanye. Umwe ni Pidance, undi akitwa Providence. Ubu rero hakaba hari amakuru ndimo gutohoza nzabagezaho mu minsi iri imbere ajyanye n'ubu bukana afite n'impamvu ibyihishe inyuma, ariko ibyo ntabwo ari iby'uyu munsi. Rwanda Air, hari umuntu watwandikiye atubwira ati Rwanda Air bavuze ko bagiye kuyongera miliyari 147 z'amafaranga y'u Rwanda. Ibyo ngibyo nabyo sindi bitindeho, ni ukubera ubujura. Kagame urabona yipasheje muremure,
agura indege buri kwezi, buri mezi 3, buri mezi 6 cyangwa 8, avuga ati nagize upgrade, nazanye indege itarabaho. Twababwiye kuri radio Itaho kigena hakoraga mbabwira ukuntu abantu batubwiraga ati hagendamo 3, bagendamo 3. Icyo batinya bavuga ati indege nziza kubera ko ufite umwanya uruhuka ukarambura amaguru, atariko abantu batinya amarozi yabo. Harimo babasirikare ati bihaye nka byandi bya Israel ngo kugira ngo hatazabamo iterabwoba, ati hagendamo abasirikare, ariko niko banaroga n'uwo badashaka, n'uwo nabikiza uwo badashaka. Ikindi nuko yenda kuri izo nkuru ya Rwanda ya naba inkuru ya Rwanda yo tuzayigarukaho, kuko kuba bavuga ngo barashaka kuyongeramo miliyari 147 z'amanyarwanda ntabwo bizayizahura. Icyo ashaka gukora gusa no kugira ngo azajye ashobora, ntabwo ndi umu economist, buri gihe ibyo ndabivuga, ariko iby'u Rwanda ntabwo bisaba kuba umu economist, cyane cyane kuri iyi ka ya Rwanda Air. Urumva zira zose zifashwe ku myenda, agomba kwishyura principal, kandi ubu ntacyo zirimo gukora. Ni ukuvuga ngo baramutse bazikoze ibyo bita kuri possessinga bakazisubirana, ni ukuvuga ko bazavuga ko ari resulta y'ibyo bita bad debt cyangwa se bad loan. Iyo bad debt rero Rwanda wenda bafite ibyo berekanye bavuga bati tuzishyura iki, kandi ibyo batanzeho ingwate ibyo Kagame ntabwo nzi ko ari ashobora guprova cyangwa se kubyemeza yuko bihari, cyane cyane kuvuga ngo abanyarwanda GDP yabimeze gutya, ngo abantu bari unemployed bangana gutya, ubukungu bwo bwaza. Ibyo byose murabizi ko ari amafabrika, ari ugufabrika gusa, ari amatekinike. Ubu rero iyo habaye crise nk'iyi ngiyi imushyira ku karubanda, akaba ariyo mpamvu ubu agomba gushaka resources zindi, agakurura amafaranga y'abahembwa n'aba bari bose twavugaga ubushize, amakontra yabo barimo bagenda babambura, bakababwira ati muzongera gukora mu kwa 9, kandi bari bafite za kontra ziri secure. None amafaranga yabo yose bagiye kuyashyira muri Rwanda Air, kuko nubwo yananirwa kwishyura avuze ati birananiye musubire indege zanyu, ntabwo bamubabarira imyenda yose. Bafite principal azayishyura byanze bikunze, yenda interinete ntabwo azazishyura, ariko principal azayishyura. Niko gufata ibintu kuri credit bigenda. Ntabwo rero ari rocket science ituma Kagame ashobora kubona ibintu nka biriya akavuga ati tubigenze, akavuga ati no, mugabanye amafaranga hariya, aho muyavane mu bintu by'ingenzi, mu buvuzi n'ahandi, mweshyire muri Rwanda Air, kuko yipashije muremure. Biriya ni igihombo gikomeye cyane, ntabwo ashobora kubona ukuntu azajya byishyura buri gihe. Ubwo aravuga ati reka rero bazajya bagenda mu ndege buri munsi, bagende batwishyure yenda principal, nta nyungu tugira, ariko twe kugira iyo credit imeze gutya. Ibindi yenda tuzabigarukaho n'aba economist mu minsi iri imbere. Ibyo byari gusa update. Izindi nkuru ubwo mukanya ndaje nguha umwanya ukore uvuge yenda nawe commentaire zisoza, ariko nkuko nababwiye uriya mwanya wa Ivan Cyomoro ndagira ngo ngarukeho maze kubabwira izindi nkuru zijyanye na economy. Mu nkuru zindi zasohotse zo kwibazwaho, naho bavuze ko ubu ngo kidasanzwe nuko abazajya bashyirwa mu kato bavuye hanze kugeza ubu bazajya biyishyurira ikiguzi cya serivisi zose bahabwa. Impamvu iyi nkuru ari très important ni iyihe? Iyi karantine yo mu Rwanda ikorerwa ahitwa La Palisse Club. Why nabyo ari important? Iyi ni hoteli ifite Jeannette Kagame twabivuzeho cyinshi cyane, murabyibuka, afitemo imigabane myinshi cyane. None muza amafaranga, murabizi neza amafaranga bagenda, amafaranga bahaye amahanga yahaye Kagame yo kugira ngo azajye yakiriramo abantu, bavuga ngo nayo kurwanya covid, s'il vous plaît. Akaba ibyo byose babirenzeho, none bajyashize mu mufuka bakubise poshe,
yenda ni yayandi bavanye muri ayo bagiye gushyira muri Rwanda Air. Iyo hoteli bagiye kuvuga ngo abantu bajye bishyura, ni ukuvuga ngo amafaranga bagiye kuyabarya habiri nka dame. Bariye aya communauté internationale bita ngo nayo gufasha ngo icyo cyorezo cya covid. Kagame ejo bundi yatangaga miliyoni y'amadolari 500 mu bice bibiri, mu byiciro bibiri, aya Afurika, Afurika nako UAU, kugira ngo irwanye covid. Ayandi akayahanga muri cya kigega cya nako muri ya laboratoire ishinzwe kurwanya ibyorezo ya Afurika n'ubundi. Ariko noneho umunyarwanda uje muri karantine utaha ngo serivisi zose azagishirira, ashyira amafaranga mu mweko wa Jeannette. S'il vous plaît, mutekereze namwe uwo mururumba. Abantu batekereza ngo Kagame hari ibintu ushobora kumuhaza, ntibishoboka. La police aho hantu bashyira abo bantu ni naho Kagame Jeannette agira imitungo. None bavuze ngo muzajya mwishyurira, kandi ubwo banahaye hoteli umuntu w'umuturage ushobora no gukontribuya kuri ekonomi y'igihugu, ahubwo yahaye wa wundi uzajya ubitsa mu mahanga, kandi abo bavuye hanze ushobora no kuza bakababwira ati ni amadolari gusa akora ahangaha. Ngibyo rero iby'u Rwanda, iyo nkuru nicyo nashaka kuyivugaho gusa. Ibindi ndaza kureka Jean Claude ushobora kuba nawe ufata note ndushaka kugira icyo washaka kubivugaho. Ikindi nuko cyangwa yenda ibingibi reka mbe mbihagarike ahangaha njye ku nkuru ya iriya nkuru ya none mumbabarire mbavangire gatoya njye kuri biriya by'ubujura ubujura aho bavuze ko auditeur general yavuze ko hari ibihumbi 408 by'amadolari, ni miliyoni, igice cya miliyoni y'amadolari yishyuwe n'abantu ba mukerarugendo, ariko bagasanga muri konte ya RDB hahandi umuhungu wa Kagame agiye gukorera ntayarimo, ntabwo ari mu kigega. Ariko bagakomeza basoma bavuga ngo this money paid as permits for access to the national parks between 2018 kugera 2019. Mu mwaka umwe ayo niyo mafaranga bariye. Ngo the RDB CEO Claire Kamanzi with her team admitted to the AG cyangwa se Attorney General, the Auditor General, witwa Obadia Biraro, ko that indeed the money has been stolen, amafaranga yaribwe. Ngo currently ngo ayo mafaranga ngo za resi zitangwa cyangwa se abazikoraho ngo nabo mu kigega cyitwa Irembo Automatic Payment System, ngo closing any possibility of diverting any single dollars. Ni ukuvuga ngo iyo bayashyize muri icyo kigega ubundi nta kuntu wayiba, kuko bakozwe mu buryo buri automatic. Ahubwo n'iri Irembo muzajya gusanga musange nabyo bishobora kuba ari iryabo. Ariko noneho ikibazo ntabwo ari icyo. Jewe ndagira ngo barabivuze, narabonye Claire Kamanzi hatari ahangaha kuri iyi Twitter aho yavuze ngo byabaye mu gihe ngo niba ari ako kamashini gakora kakira ibintu biri automatic ngo kare kapfuye. Amakuru jewe abantu ndiho mbaza uko byagenze bambwiye ko ku kamashini cyangwa se iyo software yabayishe ku bushake kugira ngo bihembe uko bari bamaze iminsi badahembwa, noneho bakajya kandi bazi ko bakira amadevize abakerarugendo bakazajya bazana kashe bakishyura kashe kugira ngo bajye muri zo access za park. So ni ubwo buryo Irembo umuntu uri i Kigali mu Rwanda udukurikiye kuri Facebook ahise ambwira ati Irembo ntiwirirwe gushakisha ni iryabo. Iyo rero amafaranga cyashekeje kurutaho nuko bavuze ko ngo iyo Rembo nayo baryishe ku bushake, basangaga nayo bashobora kubera ko auditeur afiteho
ahafite access naho ngo barayica bamara iminsi bihemba barangije ubu ikigega kikaba cyarabasanze bibyemo ngo ubundi uyu muntu aracyakomeza kudukominika reka tutegereze gato ati ubundi yari service ya technology IT service ubundi ubusanzwe yahoze ari umuntu witwa Clement baza kuyimwambura ariko bayimwamburana na business ye yose ubwo tuzabigarukaho ubwo tumenye amakuru yibanze kuri iyi service y'irembo yibye noneho undi nawe aratwandikiye atubwiye ati CEO w'irembo nawe ubwe ni board director nawe ni member nako wa board ya RDB ubwo ni muri bariya bejo bundi turi buze kugarukaho mu kanya turiho dusoza iki kiganiro ni board member nawe ubwo hamwe n'abariya urumva ariko abo ngabo ntacyo bakorwaho ariko 408 byose byibwe muri kiriya gihe bavuga ko ngo abanyamahanga nyine ngo nako ni services zibajyana bibafasha kujya muri za parke national urumva rero barikoreramo nyine kubera ko batahembwaga ariko babanza kwica kariya ka software kugira ngo babone ukuntu bajya bikorera mu kigega ntabwo ari ibyo gusa ngo barayimwambuye bamutegeka gutanga source code zose z'uko ikoze iyo ni ya software y'irembo y'uwo Clement bamwambuye ndagira ngo nshimire aba bantu bakomeza kutugezaho amakuru y'umwimerere badukurikiranira ku murongo wa Facebook kandi tuzakomeza iyi nkuru nzayigarukaho kuko mbonyeho andi makuru ntari mfite kuri yo kugira ngo tuzabikoreho ikiganiro cyihariye hari tukivuga kuri iki gihombo rero mbere y'uko dusoza pasiteri hari ikindi gihombo gishekeje cyane gishekeje kubera ko noneho na auditeur ntabwo agifite power iyo ari yo yose uretse kuvuga gusa ati umutungo wa leta waribwe n'ubundi nk'uko byagenze ubushize reka noneho mbabwire mwumve uko byagenze muri iyi inkuru nayo yasohotse ku gihe ivuga ngo amafaranga ya leta yakoresheje nawe muri 2019 yageze nawe kuri miliyari 8 mwibuke ko n'ubushize ngo Clement umuntu aratubwiye ati ko uwo Clement uwo bambuye business ni umuhungu witwa Nyiramirimo Odette urakoze cyane kuko ibi byose bizadukorera ikiganiro gutaha ubwo bujura n'ubwo busahuzi bwa FPR nabwo tuzakomeze tubwexpose tubishyire ahagaragara auditeur n'ubundi aravuga ko ngo hibwe miliyari 8 s'il vous plaît ubwo ni nka miliyoni zingahe bazi imibare yo kubacuruzi ubwo byaba ari nka miliyoni hafi 100 z'amanyarwanda yenda 80-90 aho ngaho simbizi nako z'amadolari ngo ariho atanga raporo yavuga ko amafaranga yakoreshejwe nabi muri 2019 ndakora analysis ndakora summary uyu muntu yatwandikiye wize bya economy akaba ari na umuprofesseur mu Rwanda kuri university mu Rwanda ati yavuze ko ikibazo gikomeye mu ikoresho ry'umutungo wa leta ari imiyoborere n'imicungire ya bimwe mu bigo bidashyira mu bikorwa inama bigirwa cyangwa bikosora amakosa yagaragajwe ubushize Biraro yavuze ko hari n'ibigo begera bashaka gukora igenzura aho kumva ibyo babwirwa bagashaka gutegeka umugenzuzi w'imari uko abigenzura ubwo si cyabatavuze n'iki ati hari uburwayi bwateye ko ibigo bikomeye byakabaye bitanga urugero ahubwo bishaka ko igenzura rikorwa mu buryo babishaka barashaka kuduha amabwiriza yabo kandi twe tugendera ku mabwiriza mpuzamahanga hakwiye gukorwa n'igenzura ry'imyitwarire n'imico mibi muzareba uko n'imico mibi muzareba uko mwakumira analyste musenguza akomeza atubwira ati buri mwaka amagambo nk'aya yaravugwa mu kugaragaza raporo y'umutungo wa leta wanyerejwe ariko ntacyo bibwiye leta y'inkotanyi kuko amafaranga bajya mu mifuka yabo
leta zinaniwe zose niko zikora. Arongera andika ati what's the benefit of having an auditor who would report the same mismanagement every year without taking action to redress the issue. Ibyo rero nibyo koko ati se bimaze iki guhora bavuga gusa bavuga amacumu ntibadashobora gufata n'ingamba n'imwe kugira ngo ikibazo bagikemure cyangwa se bagishakire igisubizo. Ndagira ngo nsoreze kuri iyi nkuru. Pastor nizere ko niba hari ikintu ushaka kugira commentaire ntaravuga kuri ya nkuru yijyanye n'abariya ba membre ba board nako ba board members ba RDB, wambwira cyangwa se ukintervena nkaba ndekeye aho iyi ngiyi nkayivuga mu kanya. byare ntacyo ndi buvugeho kinini cyane nuko byose biragendana ni kimwe. RDB ni y'umuryango, ni y'urugo rwa Kagame. Ukurikije abayobozi bayo kuva kuri CEO ukareba nabo bari mu buyobozi bwayo, bigahuriraho n'ayo makuru yose amaze kutugeraho, izo serivisi z'irembo n'ibindi. Biragaragara neza ko uretse ko dusanzwe tubizi serivisi zose za kiriya gihugu zirebana cyane cyane zifite aho zihurira n'amafaranga, byose byendinga mu rugo rwa Kagame. Uko byagenda kose iyo ubikurikiranye haba mu buzima, haba mu bucuruzi, haba mu bindi byose no mu buyobozi bw'inzego z'ibanze, byose birangirira mu rugo rwa perezida w'igihugu. Dufite ikibazo rero cy'abategetsi bakunda kwiba. Igihugu barakibohoje bameze nk'aho bakiguze, cyangwa se ntako wakiguze. Iyo uguze ikintu buryo gihana agaciro bameze nk'abakibohoje koko. U Rwanda n'abanyarwanda babaye imitungo yihariye cyangwa se abacakara b'urugo rw'umuyobozi w'igihugu. Ni ikibazo gikomeye cyane. Ntabwo rero biba bitangaje kumva ibyo bihombo twumva muri Rwanda Air, twumva n'ahandi no mu isanduka ya leta muri Beneri amafaranga ari makendera. Buriya dufite ikibazo cy'abategetsi babuze ubundi bwenge bwose, bafite bumwe, ubwenge bwo kwica n'ubwenge bwo kwiba. Ni ibintu bafitemo impano ikomeye kuko n'ubundi umwami bakorera niwe ubibahamo ubuhangange n'ubwenge, ariko bakirengagiza ikintu kimwe. Bibiliya itubwira neza ko mu mubwiriza batubwira ko byose ari ubusa. Vuba aha twari dufite Omar Bashir, perezida wa Sudani. Iherezo rye twararibonye. Ibyo byose Kagame yagombye kuba ibyo bintu yarabibonye n'isomo. Uriya muyobozi cyangwa uriya mugabo akiri ku butegetsi n'imyaka yamaze kuri buriya butegetsi n'ibyaha yakoreye Sudani, ntabwo yari azi ko azarangira kuriya. Ariko wamubaza ngo mu byo yaruhiye byose ubu uyu munsi wavuga ko yungutse iki? Nibyo rero Bibiliya ivuga ko ari nko kwiruka inyuma y'umuyaga. Ibi byose biba, abantu bica kugira ngo babeho bo bakomeze bategeke, ababavuze nabi bakabica, ababarebye uko badashaka bakabica, abo bikanze nabo baketse bakabica, bakagenda bagafata imitungo y'igihugu na bizinesi z'igihugu zose z'abanyarwanda bakabishyira mu rugo rwabo. Uwabibaha byose nubwo baba bari muri ayo manyanga, ese ku iherezo rya byose hari icyo bimaze? Abanyarwanda bakumva wenda bamwe bavuga bati hari icyo bimaze, ariko ntacyo bimaze, kuko ku iherezo ari cyo mu ruyu bazanye muri RDB, ari nanje Kagame ukora muri presidence, ari na Madame Jeannette Kagame usa naho ayobora Minisiteri y'Ubuzima, ufate n'ibindi byose by'amasosiyasiyo yo mu gihugu cyose, ugafata na Kagame ubwe wabohoje igihugu, ari we bose barundaho cyangwa se bibira. Usanga byose nta na kimwe kizagira icyo kibamarira ku munsi nabo ubwabo igihe cyabo kizagera, kuko burya ikintu cyose kigira igihe cyacyo. Ubu butegetsi bafite ntabwo bazabuhorana, kandi nabwo buzarangira, kuko itangira ry'ikintu ngo iherezo ryacyo, kandi ngo ikintu cyose gifite iherezo ryacyo.
buriya butegetsi nabwo buzarangira. Niburangira se ahubwo umuntu yakwibaza ngo bizamara iki? Ikibazo gihari ni iki, ni ukutareba kure. Ntabwo bareba kure, kandi niyo babonye amasomo ntibayakurikiza, ntibayabona. Ntibashobora kurebera kuri Bashire, ntibashobora kurebera n'abandi banyagitugu bose babayeho, n'ubugome bwose bagize, n'ubutunzi bagize, kuko nibwira ko Kagame adakize cyane kuruta ba Bashire n'abandi. Hari abakire babayeho barakira cyane b'abategetsi b'abanyagitugu ku isi, kandi bose barangiye nabi. Nibwira rero ko atari we wa mbere, kandi si nawe wa nyuma. Gusa abanyarwanda bakwiye kuva mu kintu kimeze nko kwiyobagiza, bagahomuka tukareba ko uko ibintu bimeze n'uko biteye. Hari abantu birengagiza ko ngo ni ibya kanaka, cyangwa se nawe ngo bamuha akazi ngo ni imbehe ye, ngo nawe ngo abone igihe cye. Ariko tujye tureba ababanje muri izo nzego bo bari hehe, ese byabamariye iki? Mu kanya twavugaga iby'abategetsi bamwe batakiriho, bagenzi bacu bitabye Imana, ariko bakomeza kugarura mu bibazo bya politiki y'u Rwanda. Ariko ikibazo ni iki, umuntu wabayemo we yakuyemo iki, twungutse iki? Ikibazo cy'u Rwanda rero gihari ni ubutegetsi bubi. Kiroroshye kandi kiranumvikana. Ubutegetsi bubi rero bushingiye ku kwica no gusahura igihugu. Tuzi neza ko nta n'ibyo bazajyana mu nda y'isi, bazabisiga imusozi. Ahubwo ikibazo, abayobozi nibamara kugira ibyo bibazo bavuye no ku butegetsi, abana babo nabo bazabiryozwa. Nibyo tujya twibaza ngo waba usize nkuru cy'umusozi cyangwa se legacy abantu barimo gusiga ni iyihe? Ariko kubivugaho ni ngombwa kugira ngo dukomeze kubibwira abanyarwanda, tubone ko noneho ahubwo ari uburyo bwo kurangira kw'ingoma. Ubundi ibi ngibi njye mbibona nk'imperuka n'iherezo ry'ingoma y'igitugu, kuko iyo utangiye kuzana abana bawe muri serivisi za leta wibwira ko noneho aribwo ugiye gukomera, ahubwo niko kurangira kwawe. Murakoze cyane. ni wowe ukoze. Pasiteri, reka nkoreze kuri ikintu cya RDB, ariko nsezanira abanyarwanda ko nzakigarukaho, kuko nk'uko mwabibonye nicyo kijya za Arsenal mu Bwongereza, Visit Rwanda, izi ngagi zose ubona bagenda baza ngo kwita izina n'ibindi, ubona ko ari iyindi branch ya guverinoma, ndetse inakomeye cyane kuruta na parlement, ikomeye cyane kuruta ni executive yindi ifite. Urabona noneho bagiye kuyishyiramo imbaraga nyinshi cyane, bigaragara ko harimo umwuka, harimo amafaranga. Bashobora kuba hari ikindi kintu tutarasobanukirwa tutarasobanukirwa kigiye kuza umuyoboro w'amafaranga, ariko ibi dufite nabyo ubwabyo birahagije. Ubwo warimo ukora intervention Pasiteri, tukomeje kubona abantu batwandikiye, n'uyu nawe uri i Kigali mu Rwanda tubwiye ati ikindi nacyo mutavuze kandi cyangombwa ni uko umuntu ukuriye departement ya tourisme muri RDB ni mushiki ni harya bita gute, bafite ijambo baryita mu kinyarwanda rimwe, bose babyita gute harya Pasiteri, bagira ukuntu bita ni muramukazi, ntabwo ari muramukazi, ni mbese mushiki w'umugabo wa Ange, mushiki wa Bertrand kuri Ange, Bertrand Ndengingoma. Ubwo yitwa iki muri kinyarwanda? Ni muramukazi. Uwo ni muramukazi we. Nawe noneho mbabarira umbwire, navuze cyakora nasezerana nuko nzakora ikiganiro cyihariye kuri ariya mafaranga biriya 400 nangahe byibwe, ibisobanuro bya Claire Kamanzi ndetse n'irembo nyiraryo n'ukuntu baryishe kugira ngo bashobore gusahura, bikamara umwaka wose, hafi umwaka wose bagenda bakuramo. None bije kurangira ari departement ya tourisme, ari irembo, ari ako kako software ni yabo, ari ko yenda bayakoresheje mu bukwe, ariko ntabwo ushobora kubyumva kubisobanura ukuntu ibyo bintu byose bavuga ko byabaciye muri humye. Ya accountability bavuga, warangiza ugasanga umuburi ya Claire harya yitwa Immaculée Ingabire ngirwa yisararanga Transparency International arirwa defanda guverinoma. Ngaho none hazadukorere audit kuri iki kintu. Ntabwo ashobora akore ku irembo, akore kuri ariya mafaranga, arebe nabo bashefu bakuriye ama service, nibwo tuzamenya koko abantu bangana muri kiriya gihugu. Reka nkomereze
kuri iyi RDB noneho kuba members ba board cyangwa se ba conseil d'administration mu gifaransa. Narashatse kubyirengagiza ibi bintu, ariko kubona izina rya Ange mbabarire gatoya, ni ibindaza gukenera kumenya yenda icyo mushatse kuvuga. Dr. Regis Hitimana, umuyobozi mukuru wungirije ushinzwe ibigenerwa ubwishingizi muri RCB, Deputy DG, ubu ngubu ndaza kumenya nawe uyu nawe akaba nawe ngo ari best friend, akaba ari inshuti ya hafi cyane ndetse yizerwa witwa Bertrand Ndengingoma. Ati niba unyandikiye nawe ahangaha ni kuri Facebook, dukurikiye kuri Facebook, ati niba ushaka kuvuga akazu reba noneho akazu. Reka rero dukomeze kuri iyi nkuru ya ba membre ba conseil d'administration cyangwa se members ba board ya RDB. Nanjye ngera ikirenge mu cya igihe.com, ne kujya muri byinshi nibande kuri Liban Solomon, akaba ari umwe bahariye iyi nkuru yose article, wagira ngo niwe board member wenyine cyangwa se niwe ugize iriya board wenyine, abandi babaye ntacyo bavuze. Bamwanditse article ishobora kuba ifite nka page imwe n'igice ku gihe, ariko ushaka kumva ibiri muri article wabisanga muri paragraphe yayo iheruka. Uwanditse inkuru ya detaye arangije anadukora na conclusion kugira ngo twebwe kwirirwa twigora tushaka kumenya ikihishe inyuma y'iyi appointment cyangwa se ishyirwaho kuri uyu mwanya wa Liban Solomon. Bavuga ko yigeze kuyobora ibiro bya perezida wa Gabo ngo ndumva ari muri 2011 kujya 2016, ngo akaba ari muri aba muri iyi board ya RDB mu mwumvise ejo bundi mu nama y'abaminisitiri. Si kenshi nk'aba board members tubagarukaho, ariko kuri ibi kubera ko harimo umuhungu wa Kagame byabaye ngombwa ko biba inkuru, abantu barabivuga kandi birakwiriye. Kagame ni public figure, ntabwo kumuvuga ari ikibazo, ariko umwana afite uburenganzira ku gihugu cye nk'uko natwe tubufite. Ikibazo Kagame ni uko atandukanye, yaba atabuzaga abandi bana amahirwe, yaba atabuzaga abana b'abandi babyeyi amahirwe, nta nicyo twakabaye tuvuga na kimwe. Ni nabyo twanavugaga n'igihe na Ange yarongorwa, tukavuga tuti ntacyo bitwaye kurongorwa, twamusengera tukavuga ati ubukwe bwiza, abantu u Rwanda rwose rukavuza impundu, rukavuga ati yes, umwana wa Kagame yagiye yakoze ubukwe. Ariko warangiza ugatekereza abandi bana bafite nabo bakwifuje kugira amahirwe nk'ayo Kagame yahaye umukobwa bakamuherekeza akareba ubukwe bwe, ariko we akaba yirirwa ari busy acura imigambi yo guhitana ababyeyi b'abo bana, nabo kandi bakeneye amahirwe nk'aya. Bigatuma inkuru nk'izi ngizi zitagombye kubamo propaganda, biba ngombwa ko tuzivugaho. Ejo bundi nareho nigira inama ndavuga nti ntabwo inkuru ya Cyomoro nzayivugaho, Cyomoro ashobora kubona akazi nk'abandi, ariko noneho nta kuntu dushobora kuyihunga ukurikije ibyo banditse ahangaha. Yenda ushobora kuvuga uti se yapiganwe hehe, qualification ze nizihe, ibi nibi. Yes, ibyo byose ni legitimate, ushobora kubyataka nta kibazo. Ariko noneho igihe nacyo cyatunyuriye, cyaduhaye amakuru y'ibanga y'impamvu uyu Solomon yabaye membre w'iriya board ya RDB. Tumaze kumva uburyo ubujura bwose buhari, nababwiye ntinzayigarukaho bya RDB kuko haje amakuru menshi cyane turi muri kiganiro binyereka ko dukwiriye kubikora ikiganiro cyihariye. Urumva ako kantu cyitwa Irembo n'akabo iriya software. Ikindi cya kabiri, ukuriye iriya departement yaribwa ariya mafaranga ni uwo mwana, ni umuramukazi wa Ange. Noneho bagiye Ivan agiye kuba member wa board cyangwa se wa conseil d'administration ya RDB ubu nyine tuvugana. Hanyuma bazanye umugabo witwa Solomon,
akaba uyu ngo yarahoze aba muri Gabo, yabaye umuntu ukomeye cyane, wanashinze n'ikigo gikomeye ngo cya Investissement cyangwa se gishinzwe guteza imbere Investissement muri kiriya gihugu cya Gabo. Umubano wa Gabo na Kagame tuzawugarukaho tumaze twigeze kujya tuvugaho gatoya, ariko noneho Gabo ngo ndashaka kuvuga perezida wa Gabo ya Bongo, ariko noneho reka tujye nanjye nsimbukire kuri iyi paragraphe nk'uko namwe nayibarekomanze, aho bavuze bati ikindi kandi ubwo no kugira ngo umenye uwo muntu wahawe kariya kazi cyangwa se wagiye muri ya board wariwe, nuko ngo ari umuntu wa hafi wa Ivan Kagame, umuhungu wa perezida Kagame. Bazaba bari kumwe muri iyi nama y'ubutegetsi ya RDB. Yari mu Rwanda kandi yitabiriye mbabarire kasubira inyuma, yari mu Rwanda kandi yitabiriye ibirori byo gusaba no gukwa bya Ange Kagame, aho yanagaragaye yifotoranyije na perezida Kagame na madamu. Ubundi iyo wumvise ngo umuntu yagiye mu bukwe bwo gusaba no gukwa, ubu ni ubukwe bundi bwa famiye, ni umuntu wa hafi cyane. Ariko noneho ibi nabyo bikwereka ko aba bantu koko itangazamakuru ritangiye gukora nibura analyse mu Rwanda, bagakora na za conclusion bigenda nk'ibi ngibi byakumvikana ko bakoze koko ubucukumbuzi. Ni umwana wabaye mu bukwe bwa umusore nako umugabo waje mu bukwe bwa Kagame, akaba ari umuntu wa hafi ya Kagame, akaba ari yaragaragaye ngo ari inshuti best friend ya Ivan Kagame, akaba yaraje mu bukwe bwa Ange bwo gusaba, ubukwe busanzwe bwo gusaba no gukwa, uriya muhango wa kinyarwanda cyane cyane abavandimwe aribo bagaragaramo. What does this mean? Bivuze iki kumva ibi twabitindaho? Icya mbere cyo nuko ari nepotism bikaba bigaragaye yuko Kagame nyine nawe arimo azana akazu, ariko noneho bikaba abikora mu buryo atagihisha abanyarwanda, akabikora ku mugaragaro, agaha akazi abantu ashingiye ku kimenyane gusa. Biri muri za 10 points program za RPF yavuze yuko itazigera nako kubyatumye ngo ivanaho Habyarimana. Iyi ni imwe muri za zindi 10 batarongeraho, zari 8 batarongera 8 points program, baza kongeraho iya 9 yo kurwanya jenoside. Ibi rero tuzabigarukaho banyarwandakazi, igihe cyacu cyarangiye. Reka mbashimire mwese twari kumwe muri ikiganiro, ariko mbere ko tuva muri studio, Jean Claude uramutse ushatse kuvuga ijambo risoza ikiganiro, reka bari wowe mpa umwanya wo gusoza maze dusezere tuve muri studio. Hasigaye turekera abantu kuzakurikirana ibiganiro byacu mu minsi ya vuba, kandi babwire ko nitumara kumenya umukuru w'igihugu i Burundi nzagaruka muri studio, ntabwo tuzategereza iminsi myinshi. Mukomeze rero mukurikirana ibiganiro byacu kuri YouTube, kuri Facebook no kureba schedule zacu, ubwo tuzajya dukomeza kubagiraho amakuru mu buryo bwihuse. Pasteur Jean Claude ngo umwanya wo gusoza. Murakoze cyane. Icyo wenda nakongeraho gatoya ni bya Ivan Cyomoro, akazi akora, ubundi ibyo asanzwe akora. Aje Kigali yari mu ntoki, yakoraga iki hanze muri business yakoraga. Rero twari tuzi ko harimo no kuba akora ibintu bya real estate, yagurishaga amazu. Ubwo rero si ibyo byonyine, n'ibindi bagiye kwagura ibikorwa. Ikigega yakigezeho n'igishoro azajya akibona agikuye muri RDB. Murakoze rero cyane, kandi amahoro y'Imana mwese akomeze kubana namwe. Murakoze. Bye. Niwokoze Pasteur Jean Claude Habimana muri iki kiganiro cyacu uyu munsi kikaba gisoreje aha. Reka twongere tubarakire ibiganiro byacu bizakurikira. Muraraharyanaho, mujye kuryama, mugire igitondo cyiza aho bukeye. Dushimire n'abandi bagiye batwandikira mu kiganiro bakaduha amakuru. Mwari nanjye Jean Paul nyine afatanyije na Habimana Jean Claude mu kiganiro cyanyu uyu munsi cyo kuwa 4. Dore intego nimwe dukorere rimwe, dore inzira nimwe tugendere hamwe, dufatane urunana dutizanye intege. Abagiye inama Imana
abacuruza amoko bayaburira isoko